Byanteye Ni agahinda. Ukubisuzuguza, man. Mushiki wanjye sha, mushiki wanjye umwe nikunda umukayitasi yifata amagarama hejuru amutera inda. Ariko papa, papa, papa. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Wanjye ntacyo kumbwira cyaka. Njyewe uyu ngubu ukambwiza ukuri. Njyewe reba ubu ngubu, njyewe uriya mushiki wacu atarakura nariraga nkahaga, none ubu ngubu njyewe inzara yarangije kuziga nawe akazingo. Ariko urabizi mwana, Ibiki? nungutse agatekerezo. Yewe, hatari ibintu byo kwanga kurya, njyewe inzara igiye kuzanyica ariko usigaye ngana uku ari umusore. Nyine kugira ngo turye, uri kumva? Hey. Ndakubwira inzira turi bucishe. Hasi nibwo inzara y'ukuntu narya. Urabizi? Iki? Uriya mushiki wacu reka tumubeshyire ko bamuteye inda. Aya nawe ubwawe waba ukabije mwana, reka reka. Nese urumva kugira ngo ave mu rugo byagenda gute? Reka Oya, tumubeshyire tumwereke. ashake cyangwa ashake. Reka tumubeshyire ahubwo ashaka, ahubwo reka tumubeshyire ashake, n'ibyanga ngo tuzahiga undi mupango. Ese turamushakisha ku ngufu? Akumva tweke tugende tubwire papa, urumva, tumubwire ati rero tuzungu bwose turi mushiki wacu yarakuze, kandi abo bangana barashatse, ni gute adashaka? Hagiye hari ikintu cyanyumije, uri kumva? Hey, hey. Ni gute duteka 20 z'umuceri z'umuceri akarura inusu? Akarura inusu sha. Ibindi aba yabishaka. Arabirya. Arabirya. Ukanyiteka ukuntu nanganaga. Shaka kujabura biraryoha, wakine kujabura biraryoha. Wari umusore, ariko nawe ndabona rwose wagira ngo waravuvutse. Hakaza abantu nubona ukuntu usigaye ureshya kuko ugiteka nawe ari muremure, ariko nawe wagiye Ahubwo ndimo ndaba mukuru. Nk'imizi y'urwiri. Aho man, urabizi, reka dushaka feri zose ave muri Tugire abo. turebe papa, tumubwire yuko mushiki wacu ashaje ashaka. Iyo ngingo niyo, Tugire mwana. tumubwire, tumubwire. Reka ye. Ibitoki by'iyi minsi, ewe sha, ibintu byose byaranze, insina noneho si nk'ibisheke by'ubu, reka reka. Papa, papa. Bimeze bite? Wowe ubundi wangahe uri gukora iki ubu ngubu? Sha, mwabana nari ndimo ndeba uyu musaruro w'insina dusigaye. Abo se baba kubona bino sina, zino sina zagwingiye no muri sinya nanzi ko abantu bagwingiye ari bacaka bo. Umva sha mwana we, kera twajyaga insina yitwaga ingurube, urayizi sha? None si No, ndumwe. Yabaga ireshya utyo ariko ikera igitoki, none ndeba ibintu Singana amahanga. kurumbuka. Ako papa nawe urabeshya, urabeshya nawe. Ese natwe ingurube wayibonye he? Ese njye nawe turangana sha? Sha, iyo se nibaho, nanjye nigeze kubibona. Ibiti ingurube. Njye nawe turangana. Iyo sina se barayibaga, barayibaga. Nakubazaga, njye nawe turangana. Oya, niwe mukuru, ariko kuri Yari mukuru. Ntega amatwi. Naguteze amatwi. Nari ndi kukubwira uburyo insina ndende nta mumaro, ni ukukibona kirumbaye nk'uko nawe wambereye. Nkuko nawe umeze, nkuko irasi nimeze iriya iracu. Uko wamubereye. Nkuko irasi nimeze. Nakubwiraga nk'uko wambereye. Wamubereye. Kera Nkuko nawe twageraga insina ngufi, urugero nk'iki kigoryi nacyo Ahubwo ni mbona papa. cyarumbye, Ahubwo ni papa. ikera igitoki cy'igisore. Ariko Uri kumva? hari akantu gatuje kuko buriya nubwo Turatura akantu. Ndabumva abahungu banjye. Papa. Ugiye kurongora se? Oya, tuza. N'uyu se? Ceceka wowe. Si ukurongora papa, urazi. Wa Turi kubona papa. mukobwa we. Buriya mushiki wacu. Mushiki wacu. Yarakuze pe, ntagira ashaka. Nashaka. Yarakuze rwose, ntagira ashaka pe. Ariko ari mwe nawe ninde mukuru ushaka? Oya papa, reka ibyo ntabwo bikibarwa. Ntabwo. Abakobwa, n'umukobwa agize imyaka 18 aba yakuze. Wa man, bahita bamushaka bakamutwara mu Batamushaka rugo, pe. man. Buriya uzi ko buriya agiye kuzasazira kuri iki. Buriya araje rero papa, araje agumirwe, wambwiye akagashaka papa, buriya binyama ntabwo ari sawa, ntashaka hano mu rugo pe, kuko nanjye nka musaza wiwe, iyo ndebye nkamubona mu rugo sha, biba bimbangamiye pe, kandi abo bangana Abo barashaka. bangana barabyaye. Ariko Harabyaye. ariko ubundi sha, mugabanye amagambo. Twayagabanyije. Kuko burya umuntu aba umugabo ariko bikarangira byaye imbwa sha. Bibaza kuvuga iki? Ngurimbwa, ngurimbwa. Ubwo ni wowe ariko saba se. Baravuga ngo birangira byaye. Papa, papa, usaba se nyago ndi imbwa? Ari njye namwe ninde ufite ububasha n'ubushobozi muri urugo rwo kuvuga ibyo bintu ku mukobwa wanjye sha? None ni wowe, ariko papa, mu gihe utari Niyo kubibona. simbyumvise. Papa. Turi kugendana. Ubu uravuze ngo urabyanze. Muramva impande se cyangwa? Nyamara papa ushaka, nyamara wabitekereza. Ubundi man, reka twigendere, ntatwara inda mu rugo, twebwe ibyo biratureba. Ntabwo bikireba. Hari uwo muzarira muri Shaka bino bintu wowe uri kubibona ubu ngubu. Imibare twapanze ntidupfane. Mbese niba uriya iriya mipangu turi gupanga. We nagira ngo mubeshyire, reka twiyite wowe mwumvire ko Wewe tuza, ariko tuza, ariko wowe papa wana papa ntabwo ari ikigo gihana uko twamwitaga urudebini, papa si ubwenge. Aya mbona cyarataye n'ubwenge. Papa, ariko nacyo wowe ujya ukireba ubona ari Wagira ngo ikintu si cyayayutse. Aya ngo ni cyayayo. Ariko nyamara cyaka ngiye pesa. Aya ngo ni rwayayo. Ndashaka kurya kandi ndabona mushiki wanjye ari hano, ntabwo umuntu yazarya ngo ahague. Ntabwo wamurya. Rero wahaga ute na mushiki wanjye ameze kuri? Umara kwinjira mu gikoni ugiye no gutoramo amazi. Ahita gusohora. Ujya Gusohoka. gusohoramo. Gusohoka. Uri gusohoka mumwibangamira, nasoni kandi Gasha mwana. twese ari iwacu. Ni gute ari iwacu akatuza guteka, ntabwo turaja gufata uburenganzira bwo Ahubwo guteka njyewe mwana. Imyanzuro tugiye gufata ntabyemera, njyewe ndabasekura man. Ahubwo reka mbwize ukuri, igihe hari umuntu ko intambara papa, papa. Aburetse. Mushiki wacu nakabyenda, njye hano ndakora intambara n'umuntu. Aburetse. Ahubwo se papa, papa. Atarasanga idirishya hanze ntabwo ari bubyemere. Papa, uramwibuka umugore rekura cyangwa wamwibagiwe ushaka? Papa, uramwibuka ni mubaya. Ariko se wanamungana hawe turakubita mushiki wacu. Kamubwira ngo reka mbwire umupango, mu mupango bavugaga wo kumubwira ko atwite. Atwite. Umupango ko tuwukoresha. Kuko bamuteye inda twebwe turibera. Tuvuge ko umujama yayimutikuye yanyayishisha. Yamufashe yenda umuriro. Njye namufashe arangije kuyimutera ukomeza ahagurutse ayimuteye. Kandi icyo ngiye, uwo muhungu wayimuteye atera abantu inda, ako kanya inda ikahita ivuka. Aho habera mwana indi ivamo impanga ebyiri. Uraza mushiki wacu asamye inda ikaza ari impanga ebyiri ahangaha, ngaho ibaze tugiye twarakaye kandi. Bariya abana agiye kuzabyara ntabwo twabarera. Oya, ntabwo twabarera. Ntabwo twabarera rwose. Papa, reka mubwire, tugiye kujya no tumubwire iyo map, nibyanga shaka, nibyanga. Nibyanga. Ataduheba. Abyemera mwana kunda. Tubirembe, arabyemera, ahubwo tujye tumubwire none. Tugende mwa. Yampaye inkaruhuza ndekwe turashize. Papa. Hari byinshi twakwihanganira, urabona imbere waduhereye utubuza uburenganzira, bamutereza. Papa. Bamutereza. Njyewe noneho ahantu ibintu byageze pe, si ukwita papa, ibi bintu byanteye Ni agahinda. ukudusuzuguza mwana. Mushiki wanjye sha, mushiki wanjye umwe nikunda ubu umukayitasi yifata amagarama hejuru amutera inda. Ako papa, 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 ibintu utabikiza kuri nyamara tukoreye. Aze njye mfite ikibazo, niko shabano buriya nyine njye mfite ikibazo. Ikibazo mfite ni iki? Ko nzi ko mu muryango wacu nta n'ahantu hari ibintu by'ibidayimoni. Ariko ngo ibidayi wumva ko wakudupfobya Oya, sawa umunsi mwihorere, yawe. mwihorere, Nyine mwihorere. Araje ahita abyara impanga ebyiri ahangaha uzibona. Nyine nyumva neza. Tuba tukubwira ibintu ukakubyumva gahita. Ukazambwira ngo ufate indobo ngo mugemurire. Ushobora kumva ijambo nkavuga? Mwarimuhaye. Ceceka. Ejo bundi waraje unteraho induru ngo mushiki wacu wanyu yagenze gute gashake bikuru kuri we, none munzanye itiku ngo yagize gute? Papa. Ngo yagize ute? Wewe ntabwo ujya ubibona, we papa, ntabwo ujya ubibona buriya. Papa, birutwa nubwo bari kumujyana agashaka, ariko noneho abyarire mu rugo. Njye urangiye pe. Oya, nyine njye hari ikintu mba ntari kumva neza, mumfashe kumva icyo kintu, ngo mushiki wanyu ngo yagize gute? Aratwite pe, si ukukwita papa. Aratwite, none se byaba by'amagambo? Ikijyama cyamuteye inda shana ikibaye. Ndakizi. Kirekura inda y'imvutsi, utajyana n'ibintu byoroshye. Atari twa tudababa babeshya. Sha, njyewe ubwanjye nta kibone kimugaramye hejuru, njye nacyanga twara mu kimugaramye hejuru. Nonese kubivuga? Utinyuka aryamye mu gasozi. None ko tukubwira ibintu ukakubyemera, ujye papa, kandi nyama papa nawe ibyari ahangaha, nanjye ntabwo byazaguma ahangaha. Bicamukwa yitora aryamye mu gasozi sha. Umva sha. Mushiki wacu mu gasozi. Yabaye ikirara. Umva ukuntu ibintu bimeze, mutuze mugabanye urusaku. Atuje. Buriya nanjye buri gihe mu gitondo yabyutse mba mbona udutege duke N'ubucandwa acibwa nabyo. N'ibiryo byinshi asigaye arya uturyo Arya dukeya. dukeya. Kandi mbere yaratemaga kuko yaryaga inusu y'umuceri wenyine. Dukora iki nk'abagabo? Tumwirukane. Tumwirukane, tumwirukane. Papa, tumwirukane, tumwirukane, niyo nama nakugira, Ariko sikubeshya. iyo tumwirukane kirimira. Hamaye cyangwa se umva, reka nkubwire. Kamikazi. Nungutse agatekerezo, reka tumwohereze ku mugabo wamuteye. Kamikazi. Turashize none. Nazi. Sebeje umuryango nazo. Nazi urifate ugarama hejuru ya rwa rugabo rukugera hejuru kazisita sita, biriya bintu nyamara ntabwo ari byiza, urugabo rwibatira kugarame hejuru. Ceceka, kuri mushiki wacu wari wabuze iki ko? Mbashaka nta jambo bufite uri kujya nawe. Ndi kubyumva. Ziba, ibintu byahinduye isura. Uratwite cyangwa ntabwo utwite? Oya, natubwire. Ariko bagiye barambeshyira. Ko bakubeshyera none turiya turyo duke waryaga ikiro n'inusu nakwibonaga, usigaye arya uturyo duke nk'utw'umwana mutoya. Ngo murambeshyera. Ngo turamubeshyasha. Hari ijambo nabahaye. Reka ducece. Icyo nicyo tuzaduhora tukubwira ugakubyumva. Ibyo tuzira da. N'imyanzuro yamaze gufatwa. Ugeze Uyu munsi wasohotse, ariko ntibwongere kuyiraramo. Rwose. Urumva ubwo niba arahita gushaka, niba urajya kwa nyoko bukwe, niba ujya kwa so bukwe, ariko shawe ni mwe muri mu bikishaka. Ariko papa. Nta kintu navuze ntabwo wacyumvise. Wowe papa yavuze ngo Ahangaha Fata ibyawe ugende. Genda urebe umuntu waguteye inda. Uri kumva? Twebwe ntabwo mu muryango wacu bajya babatera inda, uri kubyumva? Wigeze unyera ku musore ushaka ko mubana Ntabwo nkanga twite. kumushyigikira? Wifate wiyandarike, nacecetse, ariko nacecetse. Ikinyarwanda navuze wacyumvise? Ikinyarwanda. Rero sinze gusubiramo. Wongere gusubiramo, uhumbye wagiye ku muntu wagutera inda. Ukerekana. Oya, genda, genda bundi, genda kare kose. Gende rwose. Mwumva imbere nawe. Ujya papa bundi ufashe umwanzuro w'abagabo, papa buriya icyo nkwemanjye. Papa ni intwari, ni intwari. Uri umugabo, uri umugabo. Rwose. Wabibonye? Iyi na. None ngo kuva yaba mushiki wacu. Ahubwo se nibutsa kandi kwa turateka iki umunsi? Njyewe ngubu umuceri ni njyewe. Abo manzi ko batangiye no kubyibuha we. Wabibonye? None ubu sasa nkubwiza ufu, urumva? None ubu ubu ugiye kuzaza. Nkabona na byanya. Byuka cyaka umuceri nzawuteka aho uzaza waru. Ariko ni sawa. Ndakumubekera ubu ubu kuva Inyama ni njyewe, inyama. Inyama tuzitete rimwe twese, urumva? None kiri kisumbuye ubu ngubu nyuma y'iminsi 2 naba wabyibushye wakiriwe. Muzane nyakubahwa. Uzane Nzane akabuno. Wazane kawe. N'umufu uzazana n'umufu. Nzazana ikinnyo gaceze. None wakintu iyo papa buriya twamuhesheje intara azapfa anarabutswe yuko hari n'ikintu Turashize none. Watangiye guteraterana wakana keza. Kabaye. Uziko nanjye ndatangiye kubyibuha. Ubwo buriya tuzatashya, buriya hari igihe Harashize n'inyama twabonye. Mbasha. Iki? Amagambo make. Amajye. Buriya rero abarinzi bajya inama, numva n'inyoni z'igiki. Hari ikosa twakoze. Umugambi wa mbere mwarawucuze, ndawanga. Ariko Uwa rero- kabiri murawunkubita fresh. Ari muri atuzizu. Oya, muri Izina kuzira iki? twikiniraga pe, twikiniraga. Ni ibintu byo kwikinira Turi pe. gukina, ntabwo ari ibya nyabyo. Ngiye kwigarurira umwana, ariko ntabwo mumwirira. Cyaka imipango irapfuye. Rera sub, like, share na comment, maze undemere.